Nza kuzashyiramo abavandimwe. 500,000 niba atari ibanga, naguciye mu ryo uvuze. 500,000 wari ubikuye hehe? Wari uje ubizanye hano i Kagugu kubikoresha iki? Reka nawe nahora n'abavandimwe nuko, ariko njyewe nacuzaga ibikambi iwacu. Itabi bya Itabi. Niyo mpamvu n'agatabi nabonye ukurura agatabi bya Kwa nta kibazo, nta stress. Ni ku gisekuru. Iki ni igisekuru cyo mu muryango, buriya ni igisekuru, nicyo cyacu cyo mu muryango. Ikintu kimwe Mwese mukurura agatabi mu muryango se? Ikintu kimwe ni cyaha kitazangwa kikoje ubwenge. Nahita nta kibazo. Uzi kuri itageje. Neze gaswa. Shana nawe namwiciye kuri kamera. Gasa. Nakorogoye. Uzi kuri itabi nagiye amafaranga. Reka genda. Njye nagiye Bugesera mu muntu ufite iduka ryuzuye itabi. Ese mu intore firiti rimara. Ndabatuye umugabo wagiyeyo. Nagiye nkubita akaboko ati mana yanjye we, atubara bagiye mu ijuru. Kandi ntabwo nzi ko burya ahubwo abakene ngo tuzaba mu ijuru. Abakene. Abakene tuzaba mu ijuru. Abakene muzajya mu ijuru. Ukora iki? Iyo upfuye ntabwo wibukwa, ariko umukene baramwibuka buri saha n'isaha. Twara muri shika ati songo muzabitse mugwaye. Akantunyari urunigi. Kabaze so genda bibereho. Urunigi ni iki? Inoti ya 5. Intare. Intare ubundi intare. Ni idolari. Sa dolari. Nayo itunze rimwe se kabiri se. Nese idolari sa dolari ivunja amanyarwanda nga. Egereza microphone yo vuga kibo kugira ngo itaza abantu baza. Sa dolari ari 100. Yari 130, 100,000. 130, 100 ihagaze 132, ubu ni 137. Hafi 138, ubu irageze 142 gutyo. 142? Byarazamutse. Idolari rimwe. Ariko zikuze ibiciro we. Byarazamutse. None sibyo ntibikurahe gasa. Nuza sinumva radiyo cyangwa sindeba. Iyo ngiye kwa Macanga, Macanga uramuzi mu mujyi se inshuti yanjye? Macanga ntabwo muzi. Umuvunjayi ukure Nyarugenge, umukuru w'abacuruzi b'abavunjayi. Reka genda. Daforoso uramuzi se? Daforoso. Nibura ni mushiki wanjye, umubyeyi mwiza cyane. Nuze ntabwo muzi. Uriya mugabo wa Reyo, ukuriye abareyo ntabwo muzi w'inshuti yanjye Yasani. Uriya mukire wo kuri iyi nzu Yasani ntabwo muzi. Agiye kuvunja turi kumwe. Yasani si umuzi se? Agiye kuvunja muri kumwe. Hari amatebusi uzamuka wambaye abarino bagurira n'ahandi ni n'umwe ndawusanga n'ahandi cyangwa ko hajya haraguru. Mwami yese. Nje kwivuga hano hakurya Nyarutarama. Hari umwami se? Hari umwami. Ngiye kumusura. Mwami witwa nde? Mzee Paul Kagame. Uzi ukuntu mukunda buriya, ndamukunda cyane. Nta kintu namuha ariko ndamukunda. Ngiye kwivugira umwami. Nzi kwivugira inka maze. Reka. Igishongore ngiye. Inkaka. Iri inkaka. Tuzakubita hariya za Rebero hakurya. Tuzagaruka tujya hano za hano za. Kwa muzehe se sha umwami bazatuma bamera ko tumusura. Bizagenda gute muzehe nzira nireba ngo uzakoresha kugira ngo batwemere. Kuri sope. Tuzagera kuri sope. Tujye tuvuga tugiye kumusura. Tugiye kuri byinshi ariko. Hari ibintu yategereje abantu batazi. Mu myaka 12.